Umutsima utinya amenyo, amenyo atinya amabuye, amabuye atinya inkuba, inkuba itinya umugano, umugano ugatinya amazi, amazi agatinya ifu, ifu igatinya umwuko. Mwamfura, umugore atinya guharikwa. Mukomere amashyi y'inka mwamfura, murakagira Imana. Nkundira rero wishongore maze tuze kuyenza iki gitaramo nk'iki ngiki, tutarama agati gaturika kandi kamere. Jya mbere wamfura, yego. Nanjye ndahari ngo bazikubone bikuba nawe utabariye abatambuye batatanye. Mutahira mwiza twanzika amahamba. Buriya ngo kuvuga amazina y'inka bimeze nk'ibonekerwa, uyavuze wabwakira bugahundira. Ngo ruti ruziga umugabo rwazuka ya Ruziga, yaribagukiye yibaza uri mu ijuru irata umuyo rwirungu rw'amahere maremare, umusore wayinyoye asa na Kirimazi igitare gitereza umukono mwibona umukobwa wayinyoye akazayigaramira. Icyabinga we, icyabinga cyabene, icyabinga cyambara urugero, mushonga nukarara umugabo nawe, mushonga nukarara umugabo, mushonga nukarara icumu mfizi ntukihebe nawe, mukobwa ntukihebe irembo rizuguru urandatire wamutahira. Guturana n'abatindi barwaza bwake bwazabagabi turanamwe bavandimwe, uwo kugamiye ntukamukamire mu cyitoze ga kirazira kikaziririza ngize iwacu we zikamwa imibondo tukayonda ibibondo, ngo zikamwa amata tukayakiriza umukobwa bayinyoye ziramususurutsa, umukobwa wundi bayinyoye ikamurinda kugumirwa, umusaza bayinyoye ikamurinda inkanyari. Kandi mutahira mwiza, nibyo nakubwiye kare, ni kuvuga amazina y'inka ni nko kubonekerwa. Buriya turamutse tuyavuze bwakwira bukacya. Nkundira rero tuve mu mahamba tujye mu mazina y'inka, cyane yuko data nizo nari mfite yari asanzwe azizi amazina yazo. Nkundira yuko harimo amasirasira abakobwa b'iwacu bagasanga harimo igitara gitaraza umukono, harimo amagare ngo nabo gisinde ageze mu mutara barayitaramira, igeze Nyanza barayakira. Mukumva amashyi y'inka murakakirwa.